makuru n'ibitangazamakuru none ariko turushaho kuyasesengura. Se abantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango. N'u Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yahise yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa. Kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima, mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka, n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi icyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life, icyizere cy'ubuzima. Ikaze nanone mu kiganiro isesenguramakuru cyo kuri uyu wa kabiri tariki ni 10 z'ukwa 9 2024. Twizere ko mumeze neza. Kerema nawe umeze neza? Nanjye meze neza nta kibazo. Yes, tuje mu isesenguramakuru. Ni isesenguramakuru riza kwibanda ku nkuru zitari nyinshi zaranze uno munsi. Turaza kugaruka cyane ariko turibanda cyane ku nkuru ya Patrick Muyaya uvuga ko Kongo noneho yiyemeje gukora iyo bwabaga, ikarimbura, igasenya, igatsinsura, igakuraho, ikibagiza burundu umutwe wa FDLR n'u Rwanda narwo ruti natwe twemeye gufata ingabo zacu ziri muri M23 tukazikurayo zikagenda. Ibintu turaza kubyitsaho cyane tubirebe, tubihuze n'indi nkuru y'umugabo wafatiwe muri Uganda ari gushakira abarwanyi umutwe M23. Bamubonye, bamufashe, hari abamaze kwemeza neza bategereje imodoka ngo bambutse. Yabubwiraga ati wowe ujya muri M23 bo gutoza ujya ku rugamba amadorari menshi cyane yibara yabona. Ibi turaza rero kubigarukaho cyane. Turaza kuva kuri iyo nkuru ya FDLR M23 u Rwanda Kongo, tugaruka hano mu Rwanda turebe kubijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi. Abahinzi bati Imana iradufasha, tukayisenga, tukayisaba, tutayisabiye ariko kwishyiga. Yego, tukayisabira hangombwa, tugakora neza, tukazindukira mu mirima, ibintu bikera, ubutaka bukadukundira, ariko umusaruro waboneka umuguzi akabura. Yego, tugatakambira leta nayo iti mube mutuje, turacyabirimo. Turaza kureba ikindi leta ifite ingamba zihamye zo gukemura iki kibazo cyangwa n'ukugikemura, ariko babyutse bati tugikemure gutya ejo cyagaruka, bati bwa buryo twakoresha ubushize burakunda ntibukunda. Turaza nabyo turabitindaho. Mu yandi makuru rero tutari butindaho, turajya kure ku mugabane wa Amerika. Ni ukuvuga ngo mu rukerera uwitwa Kamala Harris na Trump baraba bari guhangana, barasakirana. Trump yahanganye n'umugabo rimwe bamwita Joe Biden, aramukubita ivumbi riratumuka. Yaramukubise Biden bimugiraho ingaruka. Nyuma y'imyaka rero myinshi cyane hafi 10 Trump yesuranye na Hillary Clinton rukabura gica, Trump arongera ahure n'umugore witwa Kamala Harris. Abanyamerika benshi bati uyu mugore wundi ntago tuzi ngo arava harajya he. Nibwo gipimo cyo kumupima ati ijoro nibwo tugiye kumubona. Ikiganiro kirabera he, kiraba giteye gute, nabyo turaza kubigarukaho. Ariko mu Rwanda hari umugabo bita Musonera. Yego, Jerimani. Yagombaga kwinjira mu nteko ishinga amategeko ku mutwe w'abadepite, ariko birangira ahubwo aho kugira ngo hafunguke umuryango w'inteko hafunguka umuryango wa gereza. Yego, umunsi rero kuri uyu mugore w'umucamanza nawe arabyemeje ati genda uri kurya 30 muri gereza. Ibindi tube turi hari gereza y'Umuhanga bayita mu niyo Muhanga, gereza y'Umuhanga hari indi zina igira. Oya, Muhanga tuzi ya Mpanga ya Mpanga ni Nyanza. Yego, tukamenya abageragere y'i Kigali. Yego, bazarwamagana umucamanza aramubwira ati wowe Musonera ati ibintu byo kujya gutora amategeko ati ahubwo wowe jya kuyubahiriza uri mu bihano
hano tuguhaye agiye mu minsi 33 nayo turaza kwitindaho gatoya hari n'izindi nkuru nitubona umwanya tuza kugarukaho mbere yo kuzo mbere yuko tubabwira kuri mu mwanyi wacu umunywanyi w'abatunzi b'ibinyabiziga engineer Elia muri Korea Automobile High Technology bamaze kubimenyera yuko rwose abantu bafite imodoka by'umwihariko zikoresha ikoranabuhanga ko abafasha ibintu bitandukanye by'umwihariko ko bafite imodoka zakorewe muri Korea bamwe batumiza imodoka zigezweho zikoresha ikoranabuhanga Elia afite umwihariko wo kuba izo modoka rwose zikoraho rikaka n'izindi yego nta kibazo ariko izo ngizo zo n'umwihariko abakurikira Primo Media Rwanda barabizi ko banabonye ubushize abanyakoreya baba bamusuye bareba ibikorwa akora ubwo ari abanyakoreya abahagarariye Korea mu Rwanda urumva noneho uzi n'ikindi gihari ubu nguyu uyu munsi niho Olivier Nduhungirehe yicaye yicaye se wuro ari kuvuga ati kumutazana ishoramari rihagije mu Rwanda kandi Elia hari ngo nizo modoka zikanike ubwo yagiye gushakira amaboko azi technique uruva rero abanyarwanda abanyarwanda kazi rubyiruko zabi za automatic zabi za manuel zipfa kuba zikoranye ikoranabuhanga bari hehe bimodoka hano kwa Elia arabafasha Elia rero reka tubone tukuvuga ubutumwa yatugeneye uno munsi yego noneho tugaruke dukomeza tunabaha nimero ya Elia tunababwira kandi gakeregeshwa Elia ajya abafashamo Elia umwanya no wawe ubutekinisiye bw'iki gihe tugezemo bujyanye n'ikoranabuhanga ririho kuri iki gihe niho buhera kuko imodoka zifitemo irindi koranabuhanga risaba kugira ngo umuntu abanze arebe neza bitewe n'ikibazo imodoka igaragaza ibimenyetso nyiri imodoka yakubwiye ifite haruza kubwira tuye imodoka yanjye iri gucika intege ifite imbaraga nke ifite imyotsi feri ntiyifata narindi kugenda numva irazimye icyo giharayizana muri garage igikorwa ni ugushyiraho imashini igomba kugaragazaho ikibazo kiri mashini uyishyiraho diagnostic machine arizo zimubona nazo ni imashini z'ikoranabuhanga ku buryo igufasha kumenya location y'ikibazo ariko bigasaba kugira ngo wicare nko muri office nkaha urebe ya system imashini kweretse yagize ikibazo ikibazo noneho nyirizina uko kimeze n'uburyo cyakemukamo bisaba rero kwicara ukabanzukana yigaho ntagari za modoka za kera cyangwa subukanishi bwa kera ahubwo ubu ni technique kuko urabanza ukicara ukareba kataloge y'imodoka iravuga iki kuri bya bimenyetse imodoka ifite imashini ibyo yakweretse bimeze bite wamara kubishyira ku murongo neza ukabona kujya muri garage ugahabakanishi sorusiyo ukabereka ibyo bakora ko hari n'igihe usanga atari bisaba gufunga ari amakode yagiyemo niyo mpamvu umuntu abagomba kwicara muri office nkaha akareba neza kiga neza kongera gasoma neza cyakibazo akareba nuko technology mwereka kigomba gukemuka akabona guhabakanishi bagakora bidakozwe gutyo ibindi ntago ubutekinisiye bwaba bunoze Murabyumva rero uko abisobanura bitewe n'ibyo yaduteguriye urabyumva ko ari ibintu by'ingenzi nawe nizere ko bigufashije ariko ushobora kuvuga uti sinyuzwe nkeneye nimero ya Elia kugira ngo nanjye nzamuhamagare tuvugane mfite umwana we nurangije secondaire ategereje kujya muri kaminuza kandi amezi uziko gutegereza ari menshi ashobora kugenda akanyurayo akabanza akamurcyaza cyangwa se nawe usanzwe ukora imodoka ariko zazindi za kera izubu barazizana ukazirebera hirya ugahita wirukanka ukajya guhamagara kare ukinyabya gatoya ngo reka nze ndebe ukajya guhamagara undi muntu mu gikari n'abuteza ibibazo nawe wabikora ntabwo ari abantu byaremewe nawe wabikora wagiye muri Korea Automobile Technology muhamagara rero engineer Elia usibye kuba wamuhamagara ngo agufashe yanaguha depanage yanaguha amavuta y'ibinyabiziga bitandukanye bijyanye nayo biri specifique yaguha n'ubujyanama wamuhamagara abatunzi imodoka bakoboka batazi kuzikoresha muhamagara kuri 0786 26 64 54 hanyuma gahunda zigende neza cyane cyangwa musange igikondo hariya mu karere ka Kicukiro hariya neza uzamutse kwa Mironko haruguru gatoya cyane rwose ukaboko k'iburyo uzamuka uhita ubona icyapa kinini cyane Ujya wumva ikintu bita amahirwe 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 ngo abantu barayasanga ariko ngo ntagabaza ayo dusanga hari umugabo winjiye muri politiki vuba yego wenda ashobora kuba yari ayirimo ariko izina rye rimenyekanye vuba aha ejo bundi bashyiraho kabineti bashyiraho
guverinoma yego ejo bundi mugabo bamwita Nyirishema Richard yego ndiyo umuntu w'umunyamahirwe muri iki gihugu kusa abandi bantu muri uno munsi uko ari abagenzi se yaturagwiye indege irimo abagenzi nazahawe oya nuko avuga ngo umuntu yaratoraguye hariya politike ntago bakuzana kubera gutyo ufite impavu bakuzanye ariko wowe impavu uze ngo umunyamahirwe Perezida Kagame yaramaze imyaka 8 atinjira kuri stade kubera ibintu bya ruswa ubupfumu icyaravuga ati jewe nayicitse mu stade yego imyaka 8 yari yishize bamubaza buri munsi ati Perezida wa ati ntago naza mukiri muri byo bitekerezo biri primitive yego byo kuraguza bya biciriritse biraho ngaho umugabo rero bagaragara muri basket gusa umugabo rero bita Nyirishema araje ku munsi wa mbere na wagiye mu mahoro kuhicara kureba match y'amavubi Perezida Kagame aramubwira ati ni ya kabiri wageze mu mahoro ariko y'amavubi ni ya mbere kuko kuri aperi naza mu Nyirishema yarahari Perezida Kagame aramubwira ati nanje ayo mavubi yawe nekanze kugushyigikira ndayashyigikiye mu gice cya kabiri arinjiye umukuru w'igihugu kubw'amahire n'inota mavubura ritanu icyo nicyo kikorwa rero gikomeye cyerekana ko Nyirishema ariko na mbere yaho twari twabonye ibimenyetso ko Nyirishema ari Nyirishema ko kwishema ashobora kuzarigenda na Kigali kuko kizana mu gikombe cya Afrika nyuma y'imyaka 20 urebye challenge yari imaze iminsi ibiri abantu bavuga ati dushyigikira amavubi dushyigikira amavubi dushyigikira aba kuri Twitter ku maradiyo abanyamakuru ba siporo nka Sam Karenzeri yatwitinze avuga ngo afite ya rosi inzozi atereka ngura nitike muri VIP kuko narose nkebutse mbona umukuru w'igihugu muri VIP urumva byanahuye na Tayifura bizi ko akurikira cyane nawe yari yavuze asaba umukuru w'igihugu kuzaza kureba ishyigikira ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi mukino rero n'ubundi umukuru w'igihugu akurikiranye igice cya kabiri urangiye amakipe yombi aguye miswi ubusa ku busa nyuma y'uko umukino ubanza n'ubundi u Rwanda rwari rwakinnye na Libya muri Libya cyumweru gishize nabwo runganye igitego kimwe kuri kimwe ntabwo ari bibi cyane mu gushaka ati cyabujya mu gikombe cya Afrika kizabera muri Maroko mu mwaka utambira 2025 ubwo no gutegura rero imikino ikurikiye mu kwezi kwa 10 hari indi mikino ibiri no mu kwezi kwa 12 hari indi mikino ibiri urumva ko ni qualification yegeranye cyane bisaba no gutegura neza kugira ngo turebe ko twasura mu gikombe cya Afrika mu myaka 20 iryo shema rya Nyirishema turebe ko nubundi cyane ntabwo najyaga mu mikino cyane yeye najyaga kucyo Nyirishema abonye cyo kubakiraho ubwo nako tubasogogeje nabandi ibintu bikozwe neza Nyirishema rwose Nyirishema akaba mugaruye ku kibuga n'abantu ubona ko bafite motivation yo kujya gushyigikira abantu n'abafana bafannye ubona yuko rwose bari bafite morale iyi mobilisation ubwo yakagombye kubyinakurwa ku bigikipe by'igihugu uri bukine ukabona ko i Kigali hari cyabaye ibi rero ubigereranyije na ministre uvuyeho witwa Mimosa uhitubona ko ari ibintu bihabanye ni za mpande ebyiri z'ibice umwe we urabona ko ashyigikiwe cyane undi we urwango rwari rwinshi cyane abafana urwango rwari rwinshi cyane yego ego rero Nyirishema uwitwa Joe yize kuyobora iyo ministeri ayivamo bwa mbere ayikuyemo na padiri nyuma yo kugaragaza amafoto yari kumwe n'inkumi z'ikimero birangira yeguye agarutse bwa kabiri nubwo bwa mbere twari tubonye ministeri ugenda akagaruka abantu bajya kumwakira ku kibuga arababwira ati ibintu byo kunyakira nka Yesu ageze ikana n'ibitenge mwabishashe ni byiza ariko ibyo kunshyigikira nibyo mbasabye nyuma yaho amaze kongera kugenda yirukanwe hasize igihe nyakwigendera imana imbabarire kugaruka cyane kuri nyakwigendera akora n'ikiganiro rumwe bakora bamubwira ati ajya ati bya bintu ni hatari ati yuri hariya uri muri ministeri ati telefoni ziba ari nyinshi n'abantu bo gushaga yari benshi atari kuyivuye matina n'ubu telefoni yanjye ati hari gihe ngira ngo yazimye kubera nta muntu umpamagara kandi mbona rezo zuzuye n'umuriro wuzuye muri Kenya hari wabivuze mu minsi ishize nawe wavanywe muri guverinoma Nyirishema rero komereza aho ngaho rwose abantu baragushyigikiye narabonye abaministre ibyamamare hano mu Rwanda kugeza n'aho Sadati nawe yacharenjinga umuryango wa Fast Family kandi Fast Family n'ubundi yitabiriye arayicharenjinga ubonaga ko ari ibintu abantu bose oya ni byiza ni ntangiriro nziza dukomeze no gutegura no gukora mobilisation wenda ariko na Mimosa na waza bwa mbere abantu babyibuke nawe 2019 nawe kumugiye utwitse nawe yarawutitije ariko nanone nawe yaraho yadusohoye ku ngoma ye sugira muri channel nawe yarawutitije uretse ko tawutitije muri sport we nibuka ifoto ye muri covid asohora ifoto ariko wogosha umugabo we muri covid ari kubwira abantu ati mwabagore ati guma mu rugo ati tubikemure ati nta service tutari bujye gushaka hanze akantu karatrendinze bwa mbere ahazana n'akantu noneho gafoto ari ku igare muri stade amahoro abantu bati yego hari umwana aragiye gushyikiriza igare niwe ministri wa sport ubundi abandi barabeshya ariko nyuma yaho nawe ibyabaye
ninde musaruro waje kubagene ya tuvaho ngaho rero yego tutangirire muri Republika Demokratike ya Kongo tuve mu mikino twigire mu ntambara yego Patrick Muyaya uyu ni umuvugizi wa guverinoma ya Kongo kongomani izina rye rya gatatu nkunda kuryibagirwa uretse njye nkunda kuvuga abakongomani ngo mvuga amazina abiri kubera kwivuza amazina abiri akenshi umuntu ashobora kwisanga uvuze undutaro mu oya ntago uvuze Patrick ki Katembwe inkunda kuryibagirwa cyane Patrick Muya Katembwe ari umukongomani wapfa kubona ufite amazina abiri gusa nawe ntabo bahubundi nago umukongomani kuri atatu kuzamuka kera abanyarwanda nabo bagiraga abiri nabo batangiye kugenda bagira atatu iyo rika tuko ane kwa rwose gibi tutuzina dutugufi kugumana iyo identity yacu bonitera mbere nyine sina rya umusaza cyangwa rya umuryango nirindi nirindi cya kipagani cyangwa rya kipagani rero cyatiyobokamana nuko uko twabivuga turaje pagani ry'umuryango n'irindi bahisemo ry'irya gipagani cyangwa rive cyangwa gipagani ariko bari baho cyangwa n'inyumvire oya nyine ndikuvuga ko babitwigishije gutyo cyangwa rive ry'iyoboka mana kora ko pagani usiye ugiye mu kiratini usanga bivuga umuturage uyu rero Katembwe yagiye kiganira na France 24 bamaze ibintu byinshi aravuga ati kuri ba bantu jana 2029 baguye muri gereza ya makara ati twongeraho abandi babiri Ati 31. Ababwe twavugaga se ku munsi w'ejo ariko. Ibihumbi bibiri. Umunyamakuru ntago yinize kubimubaza. Ubwo twaburaga 2004 none ubwo asigaye 2022. Tubibutsa ko ibyo mibare y'ibihumbi bibiri tuvuga ni umuryango utari uwa leta. Wabitangaje. Wa Bill Clinton Foundation yavuze ko mbere y'uko iragereza biriya bibamo byo gushaka kuyitoroka harimo abantu 15,000 n'abantu bake barengaho atari ko nyuma y'uko biriya bibaye wakoze iperereza usanga harimo 13,000 uti harimo icyuho cy'abantu bakabakaba 2,000. Yego uyu rero ati twongeraho abandi babiri ati ibyo bingi byo barashidi bavuga kuri Primo babijyane nibyo bya Bill Clinton Foundation barongera ariko noneho ntigize icyo avuga noneho kuri abo ngabo bandi bavuga ko bahuri birengero ubu ngabo batagaragara ko bari muri gereza cyangwa mu bapfuye yavuze ko ari imiperereza ririmo umuryango ishami ry'umuryango w'abibumbye gihita ku burenganzira bwa kiremwa muntu yego n'indi miryango y'imbere mu gihugu bari mu iperereza na leta mu kureba nyine uko bimeze ati twatangiye no kusubiza ibintu bimwe na bimwe mu buryo nko kuzgaruramo amazi muri gereza amashanyarazi ati kandi ubucucike natwe turabuze uko burimo yego ati turi kubaka gereza yindi yo kugabanyirizamo ubwo bucucike kandi twizeye ko iki gikorwa cyo bwekera toma iyo mirimo yo kubaka iyo gereza bivuze yuko wenda se kuba ibibazo byarabaye noneho aribwo bamenya yuko rifite abantu benshi bayifungiyemo barenze ubushobozi bwayo ariko uriya rero hari ibintu ushobora kuvuga umuntu akavuga ngo ubucucike bwa gereza muri Afurika ni ibisanzwe kuko muri Afurika gufunga buriya ababirigi bubaka ino gereza n'ababirigi bayubatse n'abadage iyi ngiyi Atlante iyi yimukiwe mageragere bakayibuza na Kimironko bayubaka ari kujyamo kimwe cya gatatu kimwe cya kane cy'abanyarwanda bose yego urumva icyo kintu ubu rero n'umuco w'abakoroni bazanye wo gufunga abanyafurika nabo bahita bavuga ati ubundi gahunda ni igihano ni kimwe kuko ntabwo mu muco w'abanyafurika ibyo byari birimo bakubitaga ibiboko cyangwa bakanyura ukundi kuntu bakohana yego icyo rero cyari ikibazo kimwe yasubizaga ikindi ni icya Mpox ati twebwe turavuga ngo dufite ibihumbi 20 by'ubushita bw'inkende dukeka ku bantu yego ati ariko impamvu twe tugaragaza iyo mibare nuko dufite ubunararibonye mu kucungana no kugendana n'ibyorezo bafite ubunararibonye kora ko akenshi ariko ni naho bitangira Ebola niho igira ati ducungana nabyo ahubwo se kuki noneho babahora mu byorezo rero uku kwezi gushobora kurangira batangiye gutanga inkingo kuko ngo bashobora kubona inkingo ibihumbi 250 bazakiriza mbere ariko nago baratangira kuzitanga ariko kuzakira bwo barazakiriye yes ubwo rero ikibazo cyari gikomeye cyari cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo yego nicyo cyari nyamwe mukuru kibanzweho cyane muri kino kiganiro nyamukuru akimoje aravuga ati byo mukora byose ariko ari uduce tunini two mu burasirazuba bwa Kongo dufitwe na yemu 2023 ati pardon madame la journaliste ati n'uje uvuga icyo kintu byo wongera ku Rwanda ati kuko raporo nyinshi zivuga ko ari u Rwanda atari M23 ati wongera ku Rwanda ati kubwe ndetse n'abandi bakongomani benshi ni ugufata M23 egare u Rwanda yego aha ati rero ati bibazo biri gushakirwa ibisubizo ati Rwanda ati tumaze gukora inama zitandukanye ati abaministri b'ubanyi n'amahanga bagiyeyo ati hajyayo n'izindi nzobere ariko je nabo mu basirikare mu bishinzwe byo gutasi ati rero ubu ngubu ibintu bihari ni bibiri ati no gusenya umutwe wa FDLR
ugizwe n'abase bakozeje ugizwe n'abarimo bose bakozeje genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda n'u Rwanda narwo rukemera kuba rwakura abasirikare barwo mu mutwe wa M23. Inama yagombaga kuba mu mpera z'ukwezi gushize ariko yimuriwe tariki 14 z'uku kwezi ubwo ni ku cyumweru shobaka ngo kwara abantu batari bahari bamwe bari za China abandi za hehe muri zana bahitamo gushyira kuri 14 bishobake ko ari muri weekend z'iki cyumweru mu mpera z'iki cyumweru kwa gatandatu rwagogo no ku cyumweru ubwo aba baministri bazongera guhurira i Rwanda bagasesengura raporo y'izo nzobere mu gusenya umutwe wa FDLR no gukura u Rwanda kuba rwakura ingabo zawo mu mutwe wa M23. Ariko ko impande zombi zamaze kwemeranya ko ari operasiyo izakorwa mu gihe cy'iminsi 5 ariko urumva ni isanga yagize kuba 2009 niyo siyo yaheruka gakora operasiyo yindi yatumye Rwanda rwinjira muri Kongo agiye habanyije rwo ndese ntuzayishwe ryari none uri ya harimo yobose wari wa FDLR wishwe ninde mudacumura se mudacumura yishwe ryari yishwe nabande yishwe vuba yishwe nabande yishwe nabande ntabwo nzabamwishe operasiyo yari ntabwo ushobora gutari ofisiyeri nk'izindi itari kuri iki gihugu kiba kitayizi se aho iki gihugu gishobora kwimenya ariko itari bayi nk'izi ngizi bigeze mu operasiyo yo kwica Bin Laden oya Tutwa yibara nkayo se oya ntago rwayibara nkayo ubwo rero ku tariki 14 ubwo ni mu mpera z'iki cyumweru ubwo ibyo biganiro n'ubundi bizasuzuma iyo raporo barebe bikubiyemo n'ibyo bashobora kwemeranya hagati y'impande zombi no gusuzuma bakareba ibishoboka ego ariko umuntu akibaza nanone mu minsi 5 ubwo iyo operasiyo bwizabigeze ku musaruro wayo mu minsi 5 kubera ko iyo bamaze gukusanya bya intelligence bamaze gukusanya bya intelligence urebye biba bihagije iminsi 5 ni nko kuri abanyene abantu bihigiye dere yego ni iminsi 5 ibyo bavunyemo bakaza bakabisesengura bati twakuyongeze n'iminsi ngahe kugira ngo ikibazo kirangire iriya ni yagategaga iyo ni yo kureba umusaruro mu gihe cy'iminsi 5 ndetse bakaba bafata ingamba zo kongera mu gihe bibaye ngombwa mu gihe bibaye ngombwa bitewe n'uko umwanzi nawe yitwaye ku rugamba yego none se wowe hanyuma se yego nende ukwibaza nti hanyuma ibingibi kuba n'ubundi Repubulika Demokarasi ya Kongo gifataye mu 23 nanone mu Rwanda direct byo bizaba bisigiye ku ruhande gusa rwinjire nanone n'ubundi kwanga kuvuga ko ruriyo nanone harabwo ngubwo byumva ute ko kuba mu 23 n'ubundi yo ifatwa niba u Rwanda niba u Rwanda mu biganiro baganiriye rwaremeye gukura abasirikare barwo muri 23 ubwo Kongo yari ifite nanone ikigenderaho ivuga ngo 23 mu Rwanda niyo wabufite mu umwe mu Rwanda niba rwaravuze ati okay nekawe na nemere ko mfite abasirikare muri 23 none kugira ngo mba mpabakure nuko mbona mu FDLR itagihari ndasubijwe noneho aho ngaho byaba bya kureba ahubwo ikibazo ni kimwe yena yongeye kwibaza u Rwanda rukuye abasirikare barwo muri M23 M23 yabirangiye niba rubafiteyo suppose ntabwo ariko mbitekereza kubera kora kunyenga bitekerezo yatumye M23 ibaho nizabirangiye kuko nundi ibyirwanira n'ibyisobanura noneho bisa naho byanahindutse ubu ngubu ukurikije ibyo bamwe mu bayobozi bayo basigaye batangaza naho imaze no kwihuriza na AFC ivuga ko noneho iri no kurwana kugira ngo izakoreho n'ubutegetsi bwa Kinshasa buyowe na Félix Antoine Tshisekedi Chirumbo kuvuga ngo wa RDF nifitemo izo ngabo ko kwiziramutse zikuyemo abasigaye n'ubundi b'abakongomani nyirizi n'abasanzwe bazi n'abayobozi bakuru ya 23 ntabwo ntekereza ko yongenga bitekerezo yabo ko kanya nabwo izabisenyutse umunsi umwe ngo birarangiye none se ubundi FDLR itariho iyo 23 kubaho yabifite ibisobanuro iyo 23 kubaho ibisobanuro byawe kurikije impamvu yasobanuraga bwa mbere ibibazo by'umutekano ndetse no guhohoterwa nabo kw'abavuga ikirimi rw'ikinyarwanda kandi akenshi bigirwamo uruhare na FDLR ubwo ya mpamvu ya mbere yajya gitanga ku guhohoterwa kw'abavuga ikinyarwanda iyo isa kuba yabivuye kuko babirekana ko umutwe wabahohotera gutakiriho ariko kuri ubu ngubu birebye ibitangazwa uyu munsi noneho isa nkaho yahinduye umuvuno ivuga yuko rero ishaka gukuraho ubutegetsi bwa Kinshasa niho ihurizo rishobora kuba ryashingiraho ngaho iyo ucenge ugiye rero mu mateka ukareba M23 ubundi yavuye kuri CNDP. Harya Rurankunda wari umuyobozi wa CNDP wigeze kuri igisirikare cya RDP. Yego. Nawe yaragikoze. Nawe yaragikoze kimwe n'amakenga.
kimwe na makenga yego iyo rero ibyo bintu bihuje ubona ko nubundi ikibazo gishobora kuzakomeza ahanini ari kugishingiye ku butegetsi bwa Kongo ukomeza kwita abantu nubundi abanyamahanga nubwo Kongo yo ari inkunda ari makenga bo yemera ko ari abakongomani abanye Kongo yego ako nanone icyo umuntu yagarukaho umutwe w'inyeshyamba yego kuko abanyekongo bo bavuga ko leta ya Kongo ivuga ko yo n'uyu munsi yego u Rwanda rukuye abasirikare barwo muri 23 nubwo u Rwanda rwo ruhakana ko batabafiteyo yego rugemeza ko 23 yahita irangira ihirimo kandi ibyo ngibyo kubivuga ukabana none ushobora kuba wabibonera ibisobanuro cyabere iyo yanarisa umutwe w'inyeshyamba wabo udafite ikindi gihugu kishyigikiye ngo umutwe umare kabiri supporti ntabwo bishoboka ubwo cyangwa ntabwo bishoboka kimwe cyangwa byinshi sina kimwe huko kuko ni unateye ibyo no kwinjira winjiye uvuye no mu gihugu n'ubu ngo we waramaze igihe utarwana ugaruka uvuye mu gihugu cyo hanze urije uvuye Uganda yego cyo rwaru cyo rushingiye icyo ngicyo bune nicyo kiba ari ikigenze ntabwo umutwe wabaho udafite igihugu kishyigikiye ariko noneho ikibazo kiri ubu ngubu M23 yarahindutse ntabwo ikiri yayindi y'igisirikare gusa n'umutwe wa politiki ari kubona kuko n'ubundi abantu turundarebye no mu mateka hose ku isi yego habaho umutwe w'igisirikare ukaba ufite ishami rya politiki rijya no kudiringa ibijyanye na politiki ariko nta mutwe wa politiki ugira ishami rya gisirikare yego ntibibaho buriya utangira n'igisirikare kigashyiraho politiki yego ahabwo politiki kiraho igisirikare kuko politiki kujya gushyiraho igisirikare biragorana kandi 23 ibyira byujuje umutwe wa politiki irawufite aya afite igisirikare igisirikare iyo kuba yihagije kuri politiki ntabwo ari kuzana abantu bananga bisa nkaho yagiye gutira amaboko n'ugushaka amaboko handi kuko impamvu za bananga zo zari zitandukanye mbere niza 23 bari abo nabanye politiki barwanaga kubera impamvu kubera inyungu za politiki yego banabaye no muri guverinoma ya Kongo muri leta ya Kongo nako bari yabo icyo bashakaga ni inyungu za politiki imyanya yego agace iki ariko yo 23 yavuga ko ari kandamizwa rya bavuga rimwe rw'ikinyarwanda cyane abo mu bwoko bw'abatutsi mu burasirazuba bwa Kongo aho bamaze kwiyunga rero na AFC kubona ko ibintu bisa nkaho byahinduye umuvuno bwo amaherezo urabona zaba yahe aho rero bahinduriye umuvuno nibyo nangiye kugeraho yego aho bahinduriye umuvuno ukareba n'uburyo imbaraga zabaye nyinshi ukareba n'uburyo politiki muri Kongo bwayo yacitsemo ibice ibibazo by'imiyoborere muri Kongo ko buri munsi tubona abantu baturuka muri Kongo nabandi baturuka hanze biyunga kuri AFC mu 23 yego ukareba amakosi ya gisirikare mu 23 ikoresha buri gihe n'abaturage yinjiza ukareba uburyo ahantu yafashe ari ahantu hari strategique kandi hanini ahantu icukura mu bayagaciro yego harimo umutungo hahingwa hakera yego ahantu ihana imbibi n'ibindi bihugu bihana imbibi na Kongo kandi ibyo bihugu bikaba nta kibazo byigeze bigirana na mu 23 igenda yisanga ukongeraho abayobozi baba ba AFC baba abayobozi ba 23 bakatiwe igihano cyo gupfa yego ukabona ko uyu munsi kubona bo barambika intwaro hasi ngo bemere bitange bajye kwicwa bajye gufatwa ku gakanu ukabona ko byaba birangiye bigoranye none ukabona imyaka itatu umutwe umaze wiyubaka kuva 2021 ukareba ibikoresho bya gisirikare raporo mpuzamahanga z'imiryango mpuzamahanga zagiye zitwereka ibikoresho bya gisirikare ibikoresho bya gisirikare rimwe na rimwe nabo bahagaze na propaganda nawe umutwe w'ishyamburutsa urushije igihugu ibikoresho gute akora ibyo ujya yiwerekana ugasanga n'ubundi wareho nabo bahanganye nabo ukabona ko ibyo bikoresho ufite ukuntu ibibona mu buryo bundi ubona igihugu kiba ari igihugu wanjye igihugu rero yego ndabyumva ni igihugu ariko noneho n'uwo mutwe nawe ufite ibikoresho nabyo biri ku rwego ibyo navugaga ufite ibikoresho bigezweho ubona ko ari igisirikare koko cyuzuye n'ubundi ni igisirikare cyuzuye mu 23 ntabwo wageranye na za mayimayi ntibazageranye na za FDR ntibazageranye na za ni igisirikare cyuzuye ibyo byose rero bishyize ku rutonde ukareba ubona ko kuba M23 wayisenya mu munsi umwe byaba bigoye ni y'u Rwanda rwakuramo ingabo nk'uko bivugwa rwakuramo ingabo zarwo kuvuga ngo umunsi umwe M23 ivuye irarangiye icyo kintu ntabwo nkibona uyu munsi kuba se bwo Kabila
kuva yava ku butegetsi 2019 atarongera gusa nkaho agaragara nk'ushyigikira uruhande rwa Kisekedi bara birano waye mu 2023 iyo ntabangarire iyo ntabangarire munsi noneho yatoboye akavuga cyakerekana wahagaze bwo kwashobora kubyuka nta umenya ngo bizabeje aramusoba no kuza none aje kuyifasha nawe mu buryo bwo Kabila kwide Kabila yayifashiriza inyuma ya marido kwidekarara byagorana Prezida honorere wa mbere wacyuyigi yego prezida wa mbere watanze ubutegetsi mu mahoro mu mateka ya Kongo uko ni bwa mbere byari bibayo yego icyo kintu ni cyubahira afite ku isi yose yagakwiye kujya ajya no mu makaminuza no mu miryango mpuzamahanga nahe agatanga ibiganiro agahabwa icyubahiro cye akagira uruhare mu bikorwa byo kugarura amahoro mu bindi bihugu ubu yagakwiye kuba Obasanjo akora nabo bagombye kuba ari yaratangiye kubikora kuko akenshi usanga ari we wifashishwa le nabahari nabandi benshi bagenda babikora abaprezida bagiye bacyura igihe benshi bagenda cyangwa uhuru Kenyatta wa Kenya ni benshi kuko kariya n'umunini kuko akabaye akazi iyo uvuye ku butegetsi neza igihe ubutegetsi buriho mu gihugu cyawe umuranye neza haba hari privilege isi yose bikugomba cyubahiro buri hari ibitehembo byatangwaga n'umugabo bita Mo Ibrahim w'umunyasudani yego yashyizeho n'igihembo kinini cyane ku bantu bazajya bava ku butegetsi gutyo ariko bisa naho bitagikunda nabisaba naho byafirinze nibyo rero navugaga Kabila kuba yavuga ngo agiye icyo ibyo bintu byose icyo cyubahiro cyose yahabwa ganisi agiye kukiyambura none ahinduka inyeshyamba irwanya ubutegetsi ari we wabutanze mu mahoro ko yabutanze kuri stade de martire yuzuye abantu bose bahari bikarangira none ari bugiye kuba gasoza ntambara mu ntambara zimwe twita za gisivile civil war ari ugiye kwicisha abantu abaturage sinzi ko ibyo ngibyo babikora yabikora inyuma kuko nubundi itegeko nshinga ntirimwemerera kugaruka mu buryo bw'amahoro ngo afate ubutegetsi yego bisaba mu buryo bw'intambara we yakwidekarara wenda ruko intambara irose wenda nka 2023 iri hafi cyincaza amaze gufata nka Kisangani nka hehe imijyi ikomeye nibwo wenda yavuga ati ibintu byaranze mureke dushyigikire uno mutwe turebe ko ari wo wasubiza ibintu mu buryo ariko kuri uyu munsi ho ibiganiro bihari iki we kuba yakwicara kideklara cyaba ari ikibazo gikomeye cyane nawe ntekereza ko atabikora yabikora akabikorera inyuma akohereza y'abantu be b'inshuti ze nka kuriya cyangwa na leta ya Kongo ikabumenasa nka kuriya urugo rwo rwigeze guterwa nubwo baruteye benshi nabo bakatiwe igihano cyo gupfa yego bane wakabona ko aragasuzuguro karenze akavuga ati ah ibi ndabihazi ibipfa bipfi bikira bikire reka nanye mfate intwaro ariko bwaba ndari ibayeho kuba prezida w'igihugu ajya gushinga umutwe mu mahoro w'inyeshyamba akagiye kugira ngo urwanya cyo kuri Kabila umuntu yavuga gye rero umwanzu gye ndacyari hahandi ibi bizaba birangire ariko icyizere ko 2023 ahantu ifite ndabona kuzaharekura bizagorana yes intambara izahagarara iyo 2023 ishyiraho police ishyireho iki bakomeze bishyuza imisoro bacungahantu wabo bateza imbere bagira gute na leta ya Kongo nayo iguma habo ariko ikitwa intambara cyo wenda bisa naho wenda hajye habamo kugeza ryari bizakuma gutyo gusa Kongo irekere oya no kuvuga ngo hari umugabo Tshisekedi we yavuze ko ataganira nawe yego nago yicicira ku meza amwe n'ibiganiro nayo naba nabo bavuga ko mu gihe bataganira bitakunda yego Tshisekedi yafite manda zirangira ishobora kurangira hakazaho undi muntu ufite uko abyumva bitandukanye bakaba byatandukana bakaganira nico niko njyewe mbibona ariko vuga ngo aka kanya bari kuya ahantu biragoye ikindi gisoboka nabwo ariko mbona ko gisoboka ariko mu buryo bugoye bitari byaka kanya nanone gishobora kubaho ariko procedure zikaba zarangizanya na manda n'ubundi ya Tshisekedi nuko u Rwanda rwakwiyunga na Kongo bakagira ibyo bumvikana nuko byari bimeze Tshisekedi akijyaho kuko Tshisekedi akijyaho ubwo n'u Rwanda bari shushushere kabisa kuko icyo gihe Rwandeya yatangiye ingendo zayo ikincasa ku butegetsi bwa Tshisekedi abantu bibuka neza icyo Perezida Kagame yaravuze ngo ku butegetsi bwa Tshisekedi turabona ibintu biri kugenda neza kuko bifashe igihe gito kugira Rwanda yitangire ingendo hariya ati kandi ku butegetsi bwa Kabila icyo gihe byari byaragoranye igihe rero u Rwanda rwaba rwiyunze na Kongo yego urumva umutwe wa 2023 ushobora kuba wagira uko wumva wumva oya ntacyo kuvuga wabugifite yego
aba bosi bamaze kumvikana umwana niwe ushobora kuhagorerwa ariko ari 23 yo ihakana ko ifashwa n'u Rwanda eh ariko nanone wareba bumwe mu bayobozi bayo nge nkunda hari uwitwa Jean Marie Vianney Kazarama yego kuva bava hariya 2012 yari ari mu Rwanda na 13 mbabarira yego avuye mu Rwanda ejo bundi ariko urubanza rutangiye rwamuhashimije igihano icyaha cyo kugambanira igihugu n'igihano cy'urupfu ari mu Rwanda akora ikiganiro n'umunyamakuru Muhire Munana Alphonse aramubwira ngo tubona modeli y'u Rwanda igihe 23 yabifashe ubutegetsi ariyo twakwaplika muri Kongo cyo gihe yatanze ingero za byakozwe yatanze ingero za ibanki y'abasirikare ntuza CSS CSS atanga ingero z'imihanda atanga ingero z'ibintu bitandukanye ariko bavuga ko ari byinshi bakora copy paste kuri kubya Kongo cyo rero kikaba kimwe ikindi muri Uganda uyu munsi bafashe umugabo cyabakuru chimp report cyatangaje inkuru ariko n'igihe cyayanditse yego umugabo rwose yarari mu nkambi ari gushakira abasirikare uyu mutwe inkambi irimo abakongomani ariko mbere yuko tujya kuri inkuru tukiri kuri inkuru y'ibiganiro by'u Rwanda yego na by'u Rwanda na Kongo i Rwanda yego ikinyamakuru African Intelligence cyanditse ko mu biganiro biheruka by'u Rwanda na Kongo abaminisitiri b'ubanye n'amahanga ko ndetse harimo n'intumwa za yo mu 2023 yego gusa nta detaye iki kinyamakuru kigeze bitanga none kibaza zagiye mu ibanga ziraza nazo ziryumaho nizavuga ubwo ngubwo zibara mu tezaragiye yo Kongo se ntiyabiterangiye kumvikana na Sharna yo kukeneye ku kibazo kirangira noneho mu bwumvikane na 23 zarawe zaraje kwemerwa na Kongo ikicara mu biganiro zihari kuko bivugwa bibaye ari byo mu nama rero inama ushobora kwicaramo mu buryo ntugire ijambo ushobora kwicaramo nk'indorerezi bavuga ati nta kibazo kuko nawe urebwa n'ikibazo waza ukicara ukumva ibiganirwa aho kazagenduka wabyumvise ariko ibitekerezo byawe ntiburi buje muri minutes z'inama ariko kabwari gusa iki cyamakuru ni kivuga uburyo ya 23 yari iri mu nama gusa kirabyemeza kandi ni kinyamakuru ngiye nizera kuko ni kinyamakuru gikunda kutangaza igitangazo umwihariko wacyo ni inkuru zo ku mutekano muri Afrika ni inkuru gikura mu butasi bwa gisirikare waya no mutekano ni inkuru zikura mu butasi bwa gisirikare bw'ibihugu bitandukanye ni kinyamakuru gikorera mu Bufaransa gishobora kuba nanone gifitwemo uruhare na intelligence y'abafaransa mu buryo gikoramo yego urumva rero biracyakomeza kugenda biza mutuntu tutarasobanuka neza ubwo kubigana bizagenda byicuma niyo operation y'iminsi 5 ikorwa nibwo byinshi bizajya bigenda bisobanuka neza wari ukomoje ku kongomani wafashwe cyangwa se wafashwe ashakira abarwanyi M23 agafatirwa muri Uganda umugabo bamufashe amaze kubona abantu 32 David Balaka Elonga bamufasha amaze gufata kubona abantu 32 bemera amasezerano yari yabahaye yavuga ati ngiye ndabajyana mwinjire mugiye kwikosi muyikore irangire murwane ati muzabona ishimwe rihagije akaba ari komiseri rero ngo mwihuriro rya AFC M23 uyu mugabo rero ngo nyuma yo kumufata bahamagaye telefone ya Colonel Inanga ibero wa telefone ngo narubora cyahamagara ngo irazimije ntagire ku murongo leta ya Uganda rero iti wowe wa mugabo we ibyo tubwira turabona kubyemera bishobora kuba bigoye aragira ngo se baverifiye ibyo turi bugushinje turagushinje ibyaha byo kugurisha abantu human trafficking turabona ibyo byaha byaguhama ariko mu gihe M23 itaragira ikivuga kuri ibi ngibi ubwo turatukubitse Kabaretaye rero muri yombi tariki ya 8 sibwo yafashwe tariki ya 8 kanama yego simvuga ikinyamakuru chip reports muri mu iperereza ryayo cyatangaje inkuru uyu munsi baraka ariko si nawe wa mbere rero urabufashwe kuko arabaye wa kabiri ufashwe mu buryo yes Eric Nkuba yafatiwe muri Tanzania urabwibuka we bana mukatijyana cyo gupfa urundo rwose mukatijyana cyo gupfa muri Kongo we ntabwo we yari kiritaga Eric Nkuba yashakiraga amahoro akomeye umutwe wa 23 mu bwa diplomasi inkunga gushakira amajwi yarashinzwe nk'ubutwererane ibi rero by'uyu mugabo washakaga abarwanya be 23 mu mpunzi iki ni muri icyo kibazo n'ubundi abantu bashobora kwibaza bati ibi bihugu bitera inkunga umutwe wa 23 za mpunzi nabwo mu byo biganiro se ubundi bwo birekana ko zizataye mu gihe kibazo kizacyarangira
nisesiyo mpamvu ya 23 irwana FDLR nyine nabyo nkubwira ivuyeho ivuyeho impunzi nyinshi zataha yego ibi by'impunzi n'ubundi abantu barwana mu mutwe wa 23 abenshi bava mu nkambi zabizo mu Rwanda zabizo muri Kongo zabizo mu Burundi zabizo muri Uganda kuko n'ubundi nibo bagizweho ibibazo n'izi ntambara za FDLR nibo bahohotewe nibo bambuye ibyabo nibo bagize gutyo kuba rero impunzi yahunze ahantu wajya kuyimobiliza nguze kurwana numva byakoroha kuruta uko waza wajya kumobiliza umuturage wavukiye mu gihugu cye udafite ikindi kibazo uvanga impunzi bifite n'umujinya wo kuba itari oya nuko umubwira ngo urasubira iwanyu n'umuntu uza kumubwira ari mwene wabo birumvikana hari ibyo umwereka byinshi akaba yakumva naho umunyarwanda wajya kurwana hariya aho yaba ari nk'umucancuro ni nkuko n'ubundi umunyasomaliya yajyayo ni nkuko umuki yajyayo ariko ikibazo hanini kireba abaturage abahunze hariya yes ushobora kumwemerera ibindi bintu bigize ko kugura kujya mu mutwe w'inyeshamba nabwo bisaba undi mutwe ukomeye undi mutima ukomeye no kwiyemeza no kwiyemeza no kwigomwa n'icyo ibi rero bitwereka ko nubundi ibiganiro birahari ariko biracyako ibiganiro birahari Rwanda ariko 23 nayo mukwiyubaka no gushaka abarwanyi basha nabyo biracyakomeje rero nibyo nakubwiraga ko bigaragaza ko kuba wari 23 yarekura ikarambika intwaro akakanya nabyo wavuga ko atari ibintu byoroshye kuko n'uru yanagarukagaho Jean Marie Vianney Kazara 1800 namubwiye ngo iyi ngiyi niyo nshuro ya nyuma M23 yeguye imbunda urumva ko kuyirambika ikindi wareba kuri inshuro abaturage abarwanye 23 imaze gutakaza yego ariko ubwo turahita tubahuza nabo yatakaje 2013 ukabihuza wenda n'imisanzu yatse abantu bagifashe yose imisanzu y'amafaranga n'imisanzu y'abana twohereza abana ku rugamba ukohereza n'amafaranga n'ibikoresho noneho birangira 2013 iyo ubwayo irambitse intwaro uyu mwe munsi iragaruka irongera ikonvisinga abantu irongera ikonvisinga abantu n'ubundi barongera kuba rero yarambika kuzongera gusubira mu baturage kongera kuyibwira ngo turarwana uburenganzira bwacu byaba bigoye sinzi niba yazaza ibivuga mu gishinwa kuko ururimi yabivuga ntabwo rwarwumvuka ibibazo byaba ari byinshi kuri yo kuruta bimwe bya yo twabahaye imbere rimwe kabiri bwa gatatu byabibaye nk'agasuzuguro kandi bavuga ko kuri inshuro none nabwo uyu 23 bashe kuresista imyaka myinshi imyaka itatu igafatana ahantu hanini byaba ari byane se byo kujya gusimbuka neza banza gusubira inyuma ngo yasubiye inyuma ya myaka 8 yayimaze iri ku masomo azayifasha kuza kugira byo gusimbuka nabyo byo gusimbuka nabyo myaka 8 yamaze ikagaruka yamaze kwitekerezaho ibyo ntabyo nzi kuko yagarutse itandukanye n'iya mbere ubu ya mbere n'ubundi byari byahita ibyari byatumye itsindwa kwari gucikamo kabiri igice cy'antaganda n'icy'abandi urumva rero biratandukanye ntabwo wabihuza n'ibya cyagiye ubwo rero byo kuntambara nibyo ngibyo twavugaho tujye ku butabera cyangwa duhere katu aya tujye ku buhinzi Rusizi rero abantu b'imyumbati n'ubundi bo bagezweho nyuma y'umuceri amuceri w'Rusizi wabonye isoko nizere ko abanyeshuri ejo n'uyu munsi bawuriye nubwo babonye Rusizi babonye nabonye gatsibo barira aya nabo bizakemuka ubundi hari ikintu abantu bagomba kumenya buriya leta East Africa Exchange kura muceri ni leta yawuguze ariko nyine byari bigeze East Africa Exchange ni company leta ifitemo imigabane mufata mu batera mu banyamigabane bayo bakomeye banini niyo rero yategetse kura muceri ugurwa wagombaga rero kugurwa pe bishoboka ndetse n'umusaruro w'umuceri ubwo uzagurwa n'iriya company cyangwa baza ya leta yategetse ko bashyirwaho ikigoho ngo gishinzwe kujya kigura umusaruro w'abahinzi ahubwo hose kugura so none si igihe gito bakongera kubagurisha abahinzi bareze uyu munsi bakaba bari byinshi amakuru nari mfite nari nakuye muri Minagri nuko avuga ko ubwo bishobora kuzajya no ku bindi bihingwa nk'ibigori n'ibishyimbo yego ahubwo noneho cyane cyane ibigori nabyo bikubiri mu bikunze kubura isoko n'ibiciro bishyirwaho ariko na minikomere byubahirizwe kuko buriya ikibazo cyari gihari ko ari uguhimana hagati y'abacuruzi y'abanyenganda b'umuceri n'abacuruzi na leta irimo hagati kuko leta buriya mbere y'uko biriya bibazo binaba leta yari yakoze assessment isesengura Minagri yafasha abantu ibohereza Rusizi bajya kureba yego bajyayo mbere ya campaign mbere y'amatora bagiye bazana raporo muri Minagri babona ko kuko ari ikibazo
gikomeye cyane ko ari gisasu giteza ahantu kizaturika mbere ubwo niba ari mbere ya campagne campagne yatangiye tariki 22 z'ukwa gatandatu muri rusange kuki byageze se kiragiye cyose none watarabona igisubizo isi yageze twari tukiri mu matora ubuyobozi bwa karere ka Gicumbi bwa Karusizi n'ababishinzwe aba muri Minecom na Minagri bose bahugira mu by'amatora ariko nanone igisubizo barakibuze kuko abacuruzi b'inganda bari baravuze bati ibicuro muri kuduha ntabwo twabirebire ibinini ntabwo twabigoraho umugabanye kandi leta nanone ikareba mu byo isanzwe igendera gushyiraho ibiciro mu ifumbire mu mbaraga z'umuhinzi mu murima iki ikabona nanone kukimanura irabigiye gukinagaza umuhinzi ariko nanone bigakubitiraho ko hari n'uwinjira mu gihugu uri munsi nanone y'igiciro cyo mu Rwanda ibyo kwinjira mu gihugu mu Rwanda turya toni z'umuceri zirenga 400,000 yego ku mwaka yego umuceri wera mu Rwanda ntabwo ugera kuri toni 70,000 urumva ibyo bintu giye kubigereranya ikibazo se wo baravuga ko winjira mu gihugu hari n'uzuri kuri 300 ubu mu gihugu abantu bavugaga nge numvaga ari ibintu biciriritse cyane rwose umuntu uvuga ngo umuceri wo winjira mu gihugu turutse hanze ngo bawuce ufata 400,000 70,000 kimwe cyakangaye oya ikibazo si ukuwuca ahubwo abantu hari mukeya gukemura ibibazo byawo mu buryo burambye ikibazo aho ngaho ukirebera mu buhinzi nyine yego wasanga ibigenda ku buhinzi bwo mu Rwanda atari byo bigenda ku buhinzi bwo muri Tanzania bwo muri Tanzania cyangwa mu Buhinde yego na transport yose n'uko kare abantu biba byavuye mu Buhinde bikaza stili bikagera mu Rwanda bigihendutse nuvuga ngo iyo fumbire iyo miti ubuhinzi bushobora kuba bukiduhenze twebwe kubera ko nibishyashya aha nuvuga ngo byagombye igisubizo cyagombye kuba kireberwa mu bishorwa mu buhinzi no guhuza icyo giciro ariko se numva ko nanone bizasaba ko hagira ikigomwa nanone ko nanone kugira ngo bishyire uko bisaba kwigwa byaba ari by'aba njyewe icyo mbara ni ukuvuga ngo umuceri winjira mu gihugu wunganira iki wunganira uri mu gihugu wunganira uri mu gihugu nanone ibiciro biri mu Buhinde ku muceri cyangwa muri Tanzania ntabwo ku kanya wahita ujya kubihuza n'ibiri mu Rwanda yego kuko ibintu biri imbere mu gihugu ubuzima buratandukanye cyane niyo mpamvu rero kujya kubireba nkubwiye ngo twashaka wenda umwe expert mu bukungu akatubwira ni iki cyakorwa kugira ngo ibyo bintu byombi bihure ntabwo byahura kugira ngo igiciro cy'umuceri muri Tanzania ure no mu Rwanda kugira ngo uwo winjire ariko mu Rwanda nawo nta kibazo gihari umuhinzi ahinge agurishe nta kibazo uvuze ngo umuntu yabuze isoko. Wowe igisubizo ni kimwe. Ni ukuzamura ukava kuri toni 70,000 bikagera kuri umuceri wo mu Rwanda ukaza ibicyuho cyose cy'umuceri ukenerwa mu Rwanda ku mwaka. Wowe ndo mu mahanga ukavaho. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo uvuyeho umuceri wibonera isoko ryawo. Kubera ko tuba tuwukeneye. Tuwukeneye ni icyo ngicyo. Abaguzi babaye benshi gicuruzwa n'ubundi cyo gita. Isoko ryo riri determine. Nta muntu uvuga ngo arashyiraho igiciro cyishyiraho. Yego. Hanyuma ko bitagaragara mu muceri gusa uzasanga mu bigori twari tukiri gusobanura ariko ku muceri ubwo rero leta iravuga ngo abantu bati bajya mu matora barabyibagirwa umukuru w'igihugu ariko arabatamaza ati twabwiraga abaturage ati muzadutore ibintu bimeze neza n'iki kumbe iyo amatora arangiye rero bimeze kuri tubeshya abantu iyo amatora arangiye rero ntabwo mbeshya ibyo gukemura ibibazo ku butegetsi cyangwa ku munyepolitiki nicyo gihe hari igihe ubwo biba bigoye we mutima we uburi bagiye gukora rishavu bagiye kuzana abandi bayobozi ndagaruka cyangwa singaruka iki kibazo bari kongera kugitekerezaho nyuma y'uko iyi kabineti yari igiyeho n'ibintu byose bigiye nubwo bari kongera kugitekereza ko leta mu bushishozi n'ubwo gukemura ibibazo bya Perezida Kagame ati bazashyireho ikigo kizajya kigura uno musaruro uyu munsi rero tuzongera kumva umuhinzi arira gusa bigaragara ko umusaruro uzajya ugurwa hari n'uzajya ukoreshwa mu bigo by'amashuri n'ahandi ariko ntacyo kubera yuko iby'umukuru w'igihugu avugaga birasobanutse ni gute ujya gukangura umuhinzi ngo ahiguka musaba umusaruro yawubona akaburaho ugurisha agahomba nibyo tugiye kugarukaho batanze igisubizo ejo bundi cyo gushyiraho ikigo yego kuko icyo kigo buri kitari cyaragiyeho mbere haracyarimo ikibazo rega mu buhinzi icyo kigo nacyo kirahari urabizi ko ariko n'abakora muri iyi domaine y'ubuhinzi n'abashoramimari baracyafite n'ibibazo byo kubona babona n'ibigo bakorana by'amabanki nabyo bashobora kubona amafaranga mu buryo bworoshye kugira ngo bashore imari mu bikorwa by'ubuhinzi icyo kigo nacyo ni cyiza n'ubundi stili hazaba hakirimo n'ibindi bibazo urabizi ko n'ubu bagisaba ko hajyaho banki y'umwihariko hagikorana n'ibikorwa by'ubuhinzi ariko nkose nk'ubushize leta ifite umushinga bita SIDAT ukorera muri banki itsura amajyambere y'u Rwanda BRD izi amafaranga ushobora kubona ku nkunga ushobora kubona ku nguzanyo yunguka make
ako twashatse imibare y'abanyarwanda bagiye gufata ayo mafaranga b'abahinzi ni nkaho ari ntawo ikibazo se biragoye harimo mananiza harimo iki ntayo kuko amafaranga bayamanuye bayikuye muri BRD bayashyira mu yandi ano mabanki akorera mu cyaro cyane ahubwo leta iri kuvuga ngo ayo mafaranga ko n'amafaranga leta yari yahawe na banki y'isi yo gufasha mu kuzamura ishinga yo guhinza oya ntago azasubirayo leta ariko araho gusarabitse igiye kuyakuramo ureba ubundi buryo yayafashisha mu bahinzi leta kugira ibibazo ni ibibazo by'uruhurirane byinshi ntago ahanini wabirebera kuri leta gusa no ku bahinzi nabo ushobora kubizaho nibyo nari nkubwiye ati reka tubaze tugira kuri kino kibazo cy'imyumbati tuze turibaho ibibazo n'abahinzi rero b'imyumbati ivamo ubugari bavuga ko uyu mwaka bayejeje ku bwinshi ikabura isoko bityo bakaba basaba ko bashakirwa isoko ko kugiye kubapfira ubusa iyo ni imyumbati nabo mu bugarama n'ubundi bugarama ariko bareza cyane gitambi gikunda mvura muganza abaturage baho rero bavuga ko bahinze umusaruro rwose barawubona mwinshi w'imyumbati ariko kuri iyi nshuro abahinzi bayo bakaba bavuga ko umusaruro warushijeho kwiyongera ariko bakaba barabuze isoko cyane iyi ni inkuru y'umuseke abo baturage bavuga ko umusaruro ubundi w'imyumbati ikiro cyagoraga amafaranga 500 yego atari ku bungu kubera ko umusaruro wabaye mwinshi ikiro cyavuye ku mafaranga 500 kigera ku mafaranga 180 irye nane ngo bivuze ko ari hafi gatatu kwijana cyagabanye cyamanutse kimwe cya gatatu ariko nabwo abahinzi ariko nabwo abaguzi bakomeza kubura none ukibaza umuyobozi w'akarere wungirije ati iki akaba yitwa Ndayisabye Abraham hariya ni uvuga ati yego umuyobozi w'akarere wungirije yego umuyobozi w'akarere wungirije wa akaba agira ati imyaka yose iyo yeze igiciro cyayo kiragabanyuka bagagombye kuyihunika cyangwa bagasarura mike mu kwezi gutaha igiciro kikazamuka nk'ubuyobozi uyu mwaka utaha tuzifashisha abahanga mu byo guhunika imyaka bajye bayihunika isi igisubizo cy'umuyobozi we igisubizo kiri politiki nyine cyo kwikiza cyo kwikiza umunyamakuru cyo kwikiza umunyamakuru ko umuntu hari igihe batavuka muri societe hari nk'ikivejuru wibwira nka mubyeyi we nawe yari afite iki kibazo uri nyina yejeje ni cyo kwikiza umunyamakuru kandi ntabwo wajya impaka nawe ngo ibyuka yose giritiye twebwe icyo tubwiye twebwe dutangaza ibyo ngo imyaka yose iyo yeze mu giciro cyayo kiragabanyuka none si imyumbati ntagazi yuko yigumishe no mu murima ifena hegitari 8,112 nizo zari zahinzweho imyumbati mu karere ka Rutsinzi ngirango ejo bakurikiye minisitiri w'intebe bwagezaga kubagize inteko ishinga amategeko imitwe yombi gahunda ya guverinoma y'imyaka 5 yavuze ko n'imyumbati n'ubundi ikiri mu bihinzi mu bihingwa leta yitaye ko muri ino myaka ariko umva amakuru ari kuvayo umva igisubizo cya Vice Mayor Habimana Alfred urumva rero iki gisubizo niba kimeze gutya n'ubundi abahinzi bo biracyafa bitanihira hari context rero tugomba kureberamo nanone ibi bibazo by'ibura ry'umusaruro w'ibura ibura ry'isoko ry'umusaruro w'ubuhinzi tugomba kureba context ubundi abanyarusiza hano isoko ryabo rinini umuntu arirebera ubukavu yego umuntu ashobora kwibaza gusa n'ubwo mu makuru ahari avuga ko n'umuntu urujya n'uruza rwakomeje n'ibicuruzwa ariko nabwo ntabwo habura impact ntoya icyo ni cy'umuntu yakireho kimwe impuzandengo ntoya ishobora kubihari ikindi cya kabiri yego hari amashuri baramaze igihe mu biruhuko abanyeshuri barya ubugari barya imyumbati ubundi se ntibari abanyeshuri barya kawunga barya ubugari barya umuceri n'ibijumba nabyo umuntu ashobora kubireberaho ko bashobora kuba byarabuze isoko ariko hakaba ikindi kibazo cya gatatu hari uruganda n'ubwo narwo umuntu yavuga ko imikorere yarwo atari sawa rwa Kinazi ntabwo umukuru w'igihugu ubwo yasuraga kari akarere wumvise ko umusaruro udatunganya 50%. Uru ruganda rwari rumaze nk'amezi 6-5 rudakora rwarahagaze kandi rwatwaye akayabo rwari rwarahagaze nyirango kuva rusubukuye imirimo nta n'ibyumweru bibiri bishize iho naho umuntu yakireba iki kibazo ariko nanone icyuho aho ngo izo ngizo ni impamvu umuntu ashobora kureba ariko dutoye impamvu ni ikibazo gihari ko haba hari n'ibibazo byabyo ko abanyarwanda bavuga ngo ibyo byagaragaye niba rikisha isuka aba bantu ko ari abahanga bakora muri domaine y'ubuhinzi ari ba docteur n'abandi kuki ibi bintu bikomeza kuba birabaye mu bitunguru tujya tubibona ibigori umuceri maze iminsi uvugwa cyane hirya no hino mu gihugu tugeze mu myumbati ejo bundi turi mu guhinga uzasanga mu kwa 12 imyaka yatangiye kwera tuzatuvuga ibindi noneho mu buryo burambye n'ubundi niho bagishingiye ikibazo gukemura ikibazo mu buryo burambye umuhinzi niba leta imusaba guhinga agahinga akabona uwo musaruro uhagije nibimubaho gutya ukamubwira ngo imyaka igumishe mu murima kandi imyaka igumye mu murima hari imyaka ipfa imyumbati igumishe mu murima urabizi irashidi hari ife
buziranye n'ubutangira mu murima ntabwo ari ntuza kuko ubundi no mu nama abahinzi b'imyumbati bahabwa kugira ngo imyumbati itange umusaruro itaribwa n'udukoko bavuga ngo yikure mu murima igihe yeze unahindure igihingwa ntuhitukiremo imyumbati uhinge bibindi ubanze mikindi niba bari bageze mu gihe cyo gusarura uyu mwaka ngo bahinge mikindi igihingwa baragumishamo gutyo gusa ifene icyo bari guhingamo kindi meya we niba vice meya urumva naye gisubiza basubije ubanze mikindi gihingwa cyangwa uburazi uburazi ubutaka wongere ubuntu bubu ubutaka bukore ubwirinzi bwabwo kugira ngo twadukoko tuzagaruka kurya imyumbati ubutaka budafite ubushobozi bwo kuturwanya icyo ni kimwe ariko akaba n'ikindi kibazo naje kumenya abantu bo mu makoperative y'abahinzi iki kibazo kinabaye by the way abantu babimenye nta nibyo umwe rubiri bishize abahinzi b'imyumbati bahuye bahurira muhanga baraganira bahuje cyangwa cooperative zige gikorera baraganira bahujwe na bahujwe na RAB baganira uburyo bwo kongera kuzamura umusaruro w'imyumbati iki kibazo ntikigeze kivugwamo kandi cyari kibazo kizwe cyarengejwe ingoyi ibintu byo kujijishanya byo kwihisha byo kujijishanya we niba wenda urutumiye abahehe bahinga imyumbati abarusizura baretse banze kubatumira oya icyo ntabwo n'urugero ariko wenda urabona byo byarashije cyangwa nabwo bazanye mu muntu barakubwiye ati niba ubizi ko umuntu haba umukuru w'igihugu ajya ahantu yagiye gusura abaturage akagira umuntu bafunga kugira ngo atabaze ikibazo hari dushobora gutumira kugira ngo bitaza kugaragara nabi kuko hari umuturage waza avuga ati iki kibazo wenda mu nyice ariko ndakivuga cyangwa bagatumira mu muntu utari bubashe kugaragaza ibibazo nyirizina abantu niyo bwafite ibingibi birabaye kuko abantu barabizi bari bari ubu ngubu turi gushishikariza abaturage gutangira igihembwe gutangira igihinga gutegura igihe igihembwe igihembwe cyihinga ibyo bintu babiganira abahinzi b'imyumbati rwose mu masendika yabo ariko iki kibazo cya rusizi ntikigeze kivugwaho turacyafite ikibazo mu buhinzi ibijyanye n'umusaruro utabona isoko umusaruro wangirika kubera yuko nabonye n'ibyo babarura hari na pourcentage y'umuceri y'ibigori n'ubundi iyo byeze igenda yangirika ukakubwira ngo uri munsi y'10% ariko 10% bwo kwibaza umuhinzi wejeje umusaruro 10% agapfa ubusa ngo ni gake ibi bibazo mu kwezi kwa 12 nejo bundi tuzaba twicaye atuga iricara n'abafatanyabikorwa bayo ikore mu cyumweru cya Cassava Week mu cyumweru cy'umusaruro w'imyumbati ariko muhinzi ku mutima ubu wajya kubwira uyu muntu ngo Cassava Week ongera uhinga utamujyane gisubizo cyo gukora umusaruro narejeje mwambwiye guhinga ndahinga mu kwa kangahe Ndejeje batiyo inera n'imyaka myinshi. Ndejeje bazanye amanota y'abana umwana wanjye aratsinze aho nari ntegereje ndahebye. Ukura agafaraga kumujyana ku ishuri ntako mbonye. Bivuze habaye hari nk'umuhinzi uri muri izi ntuza zombi. Mu muceri hirya bikaba byari byaranze no hino mu myumbati bikaba byaranze. Uwo muntu urajya kumubwira iki? Hashize amezi nk'arindwi atandatu. RCA ihagaritse koperative y'abahinzi b'imyumbati. Izihagaritse. Ese no sira zihagarika iziho kuzihagarika. Ntabwo zari zujuje nyine bisabwa ngo zabaho. Ariko irone imyumbati kuno iri kwangirika. Ntano kwibaza. None buretse gatoya. RAB n'abandi bafatanya bikorwa mu buhinzi dufite amayeni jo menshi ukora ku buhinzi. Nafashije mu koperative agashakira ibisubizo. Oyo bakira ubushobozi. Mu koperative akabaho. Akaba ariyo agakemura ibibazo kuko koperative iriho icunzwe neza niyo yakuba ku ruganda yego rutunganya umusaruro yego ikibazo koperative ntabwo twari twagera ku rwego koperative nyinshi muciye mu ijambo zigira uruhare mu gukemura ibyo bibazo no gufasha guhindura imibereho y'abanyamuryango nyinshi usanga nanone harimo uziribwa gye rero ntabwo ruko nemera ikintu gye nemera ko ikintu gihari gishobora kwica ibintu ariko hari n'ibyo gikiza wenda urugiye muri pourcentage hari nibyo kiba gikize yego bivuze niba urwanda muri politiki yo rwaravuze ko amakoperative ari igisubizo yego none wano akaba ari ibibazo by'abahinzi none siko wayisenye ko wayifunze ngo ntibujuje ibyangombwa wakemuye ikibazo cyangwa wateye ibindi icyo ni kimwe none rero tujye kuri politiki z'igihugu nashakishije yego haba kuri RAB wenda RAB si yari gwa boko yo ni ikigo cya leta ntabwo igize muri cabinet ariko ndeba kuri Minicom Ministeri y'ubucuruzi n'inganda ndibaho ndiba no kuri Ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda nta politike yigeze ibaho yo kureba uburyo umusaruro w'ikomoka ku buhinzi imbere mu gihugu uzajya ushakirwa isoko
none se niyo mpamvu uriya mujyanama muri Minocom yabwiye abahinzi ngo mbere yo guhinga ngo bajye babanza bashakira isoko none bakwibaza yicaye muri rante bamari cyari umujyanama ushinzwe gutekereza izo polisi no kugira inama minista niyo ministeri yo gusubiza ibyo bibazo bihari by'abaturage n'igize ibo hari ibintu minagira ikoranga byitwa ngo PST 1 2 3 4 ubwo bari gutegura ya gatanu nibishyira mu tuntu dutoya ariko nabwo utwo tuntu kundi zutuvuga ntabwo ari gushakira no kuvuga ngo tuzaharanira ngo ko ku isoko ngo haza ibiribwa biri health bifite ubuzima bifite bari byo twibara turamo n'amafumbire ntabwo dushyira gufasha ukangurambaga bwo kuvuga ngo wibyibuze imborera wiki abaturage duhingire ibyo kuvuga ngo tutweza toni ibihumbi 70 by'umuceri umwaka yego isoko ryabo ryo muceri naha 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 ahubwo ikiho gihari dukeneye ungana gute nicyo kisubizo no kuvuga ngo ni mu kigare gusa no kuvuga ngo niba uvuga ngo wamugani wezi 70 buzi ngo bigurishwa bande bikenewe nabande mu gihe bitabonetse tuzabishyira hehe bizabone rw isoko mu gihe kingana ikinyuma y'icyo gihe ose urambwira musafiri se barabiziwe urambwira ministeri ebyiri y'ubuhinzi n'ubworozi ni ubucuruzi n'inganda nta nimwe ishobora yego nta nimwe ishobora guvura ngo ishyizeho politiki yo gushakira isoko umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi imbere mu gihugu yego kandi ukabona leta yashyizeho ikigo cyitwa NAEB gishinzwe kohereza hanze ibikomoka ku buhinzi umusaruro w'ubuhinzi cyo ni ikigo gifite imbaraga yego kandi uwo umusaruro w'ukuboko ku buhinzi yego leta ikongera ikagaruka nta politiki ufite yo gushaka isoko wa politiki z'ubuhinzi zirahari ariko yo gushaka isoko umusaruro rwose ni gute waba ufite politiki y'ubuhinzi ariko udafite none yo aho uzagurisha noneho leta ikongera iti nta politiki dufite yo gushaka isoko ariko muri gahunda yacu twihaye umusaruro buri mwaka ugomba kuzamuka hejuru ya gatandatu ariko ntuza ahantu ibyo bintu bizaba gatatu ku ijana muri imyaka itanu gatatu ku ijana gatatu ku ijana ubwo 2027 noneho abaturage baba bari hagati 2029 gahunda nuko bizabona zamutse ijana 50 ku ijana ariko si uwo musaruro uzagurishwa abandi uzagurishwa none si uwo mujyanama wa minisita muri Minicom ugira umuturage inama yo kubanza gushaka isoko wazajya kurishaka he hari ibintu byo gukwepana biri ahangaha mu nzego bireba cyo kuvuga ngo dufite ikibazo cy'abatura gifite ikibazo cy'ibiribwa ukumva ko icyo kibazo gihari gusa noneho ukicara uti nimba n'umusaruro w'ibiribwa uzakemura cya kibazo ariko ntushyireho cano inzira bizacamo ibyo bizakemukiramo bibazwa nde tureke kubeshyana katwivira ahangaha rero yego tuve muri aba bahinzi ubwo ibyabo tubihaye iminagiri ariko bituzabizajya bigaruka na minaroke nayo ni rewe ibintu byo kuvuga ngo na minaroke ntiyabihuye abaturage n'abari Perezida Kagame arabyuka ati nashatse mu binyamakuru mbona abaturage baratabaza ngo bafite umuceri ati mwashyizeho ikigo kizajya kigira gutya kigura umusaruro tutubona umuturage arira kandi ibyo twabuze Perezida Kagame yababwiye uwo munsi abivuga ati ikibazo igihugu ntabwo kizakorerwa n'umuntu umwe yarabivuze rwose ubwira abadepite ati umuntu umwe yagikora ko ntabwo yakigeza aho cyifuza kugera twese dukore tujyanemo gahunda kujya bagira na za gahunda zatujyanemo usaba aha turi bukumwe twese twajyanyemo urasaba leta ifumbire iki ntunganire umuti veterineri agoronome byose usabye leta kuguhembera abagoronome ku murenge yishyizeho umusaruro uraza wowe gusa kubera ko uzi ko abanyarwanda biyongera gatatu ku ijana ariko uzi ko bavuga ngo ni umusaruro uzamuka gatandatu ku ijana ntabwo biri bukemura afite ikibazo kizakemuka bigeze ku icyenda atari ko politiki yo kuba watunganya ibyo bintu abahinzi ngo mu burasirazuba bahinze ibigori bikera koko bikimarayo bari baragiye bagushaka kumuguza udufaranga tumusaruro nibera nzishyura neza neza bibiri isoko muhinzi bamutaye mushakira izina ngo muhinzi uramwaye iyo politike niba nibyo wayishatse ntabihari muyizane nta kibazo uyifite ayidusangize muri comment katuva ahangaha ibyo kubutabera rero ibyo kubutabera duhere kuri musonera cyangwa duhere kuri bazina Hakuzimana Abdul Rashid duhere kuri bazina bawe cyangwa utera uburezi ngo arabwibanza uyu nguyu bamusabiye ubushinja cyangwa bamusabiye gukatirwa gufungwa imyaka 14 kandi rese ubwambere afungwa uyu nguyu arazira iki byaha nyine akore ku umunwa ariko bite byawe kuko yavuga ngo yakoreye ubujya hirya ni ukuvuga hari umuntu wakubise urushyi oya ni umunwa ariko ni baravuga ngo uyu munwa dufite ni inkota ururimi ni inkota ya mujya abiri hari ahantu rwose hakata
ukaba wagira. Ubushinja cyane rero bwasabiye Hakuzimana Abdul Rashid wamenyekanye kuri YouTube gufunga imyaka 14. Rashid mu rukiko ntihigize yiregura icyaha ku kindi ariko yasabye ko yarekurwa. Yavugaga ko nta wamureze ahubwo we yari yiteguye kurega umushinjacyaha ko yiyitira ubushinjacyaha. Rashid rero ikintu abantu bakurikira imanza z'abagiye bamurenga iki n'iki. Ntabwo yigeze aburana ahubwo yasanaga ibintu byo ku ruhande. Ntabwo yigeze yisobanura. No kuzana guhura. Bazanaga ingingo n'abakaza. Ufata umukozi wahawe ubasha leta ikamwohereza wari kwitirira. Soma iyi nguru rero tuzayigaruka. Yego. Hanyuma rero yari biteganyijwe ko Hakuzimana Abdul Rashid atangira kwiregura icyaha ku kindi gusa ahawe umwanya ngo yiregure siko byagenze. Hakuzimana Abdul Rashid yabwiye urukiko ko amaze imyaka irenga itatu afunzwe arengana nta cyaha yakoze. Yabwiye urukiko ko nta baruwa nta nyandiko y'ubushinjacyaha yigeze abona imurega. Hakuzimana ati nandikiye amabaruwa abiri umushinjacyaha undega musaba dosiye ngo nyige ariko ntiyigeze ayimpa kugeza nonaha. Cyako bya Hakuzimana ari gashinjwa. Katurebe. Umucamanza rero yabajije ubushinjacyaha bwo bwahawe ijambo ngo butange icyifuzo cyabwo buvuga ko ibyo Hakuzimana Abdul Rashid avuga nta shingiro bifite ahubwo urukiko rwazaha agaciro ikirego rwahawe rwemeza ko Hakuzimana Abdul Rashid rumuhamya ibyo byaha aregwa rukemeza ko bimuhama birimo gutangaza amakuru y'ibihuha guhakana no gupfobya genocide n'ibindi hanyuma gahanishwa igifungo igihano cy'igifungo cy'imyaka 14 n'ihazabu ya miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Hakuzimana Abdul Rashid ahawe umwanya ngo avuge ku bihano yasabiwe n'ubushinjacyaha yavuze ko we umunyapolitiki hakwiye kwemerwa amategeko ko yanatanze ibimenyetso ati kihariya we Hakuzimana rero akaba aregwa ibyaha bitandukanye birimo guhakana genocide gutangaza amakuru y'ibihuha n'ibindi we arabihakana byose hashingiwe ku biganiro atambutsaga ku muyoboro wa YouTube nkuko byanagaragajwe mu rukiko akaba azasomerwa rero mu kwezi gutaha kukwakira nubwo muri inkuru cy'amakuru Museke itagaragaza itariki azasomerwa mu kwezi gutaha imyaka 14 akaba akurikiye idamanje siwe wundi wakatiwe cyenze 15 nawe azira umunwa Kuzimana Abdul Rashid munye politike kuva muri za 90 ngo bashinga PDA yarahari muri no mubayishinze ntabwo nabari muri PDA ubu babihakana ariko bo bakamvuga ko nubundi PDA nayo yaba yaracitsemo ibice bibiri byacitse mwani masaka ice cy'aba power n'ice cy'aba cy'abandi batashyigikiye batanijanitse muri genocide yakorewe abatutsi ariko nanone Hakuzimana umuntu yavuga ko nyine n'ibyo ngivyo byamukurikiranye n'ibyo byamukurikiranye byo kutagira ubujyanama no kutisanga no guhezwa mu ishyaka kuko ubundi riri ashaka byari parti demokratike islamiste yego Abdul Rashid ni umusilamu yego hariya naho ntibamuhakana muri PDA yabarimo naramwemera nabayobora iki gihe ariko kuki byageze hariya basa nkaho bitondokanyije nabo hafunguriwe basa nkumbanze kumwakira kuki byageze hariya. Ahubwo ikintu cy'umuntu yakwibaza barabyibuka ikintu cya nyuma yakoze kugira ngo afungwe ko hari ugushyiraho guverinoma. Yego. Yaricaye rwose hariya aricara ku gasozi arayitangaza nawe ati ngewe ntangaje guverinoma nkanjye Abdul Rashid ati yagira ibyo ikemura. Yego. Rero bamusabiye 14 katutegereze wenda gusesenguzi bunini umuntu azabugarukaho igihe azaba urukiko rufashe umwanzuro kwisemwa ry'urubanza rwe. Mu kwezi kuri imyaka 14 ya sabiwe tukiri mu butabera rero mu majyepfo y'u Rwanda sabone zimanza zombi siho zabereye Hakuzimana Hakuzimana we ni Nyanza buranira ko nibyaha byabukiranye imipaka ariko noneho Musonera Jeremie wari ugiye kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda we yaburaniye Muhanga yaragiye kwinjira mu nteko ishinga amategeko twa badepite ahazi nko kuri CND ari kuvuga ati harabura umunsi gusa ngo ninjiremo ariko birangira ahubwo aho kugira yinjire muri mu nteko nk'umudepite yinjiye muri gereza nk'imfungwa CND ari ni Conseil National de Développement nuko ngo ariko ubu ngubu ni ngore inteko ishinga amategeko yitwaga Musonera rero
warugiye kuba umudepite ubu ngo w'iminsi 30 akaba ariyo yahawe yagategeka. Rero agiye kujya muri gereza ya Muhanga, ntabwo tuzi niba ari bujyanwemo cyangwa ari buzanwe. I Kigali ariko njyewe nayo nabigizeho ikibazo kujya kuburanira Muhanga ifunga rifungurwa ry'agateganyo. Uyu nguyu uyu mu rukiko yahakanye ibyaha byose yashinjwaga byo gutunga imbunda no kugira uruhare mu rupfu rwa Kayihura nubwo afatwa. Yego, yemeye. Urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyarwo rwari rwatangaje ko ari byo yemeye. Yego. Uyu nguyu uyu mu rukiko aburana mu cyumweru gishize yararize imbere y'urukiko bimwira biraza ati ndarengana ati ibintu ati agavuga ati jewe gacaca. Barandeze bagirwa umwere ndabagaruka mbumwere nta muntu ugirwa umwere buri umwere keretse umutima wawe ufite ibyo gushinja yego bati mbumwe nkomeza kuba umwere ati baramfunga ati uko bayobozi bagiye basimburana nabwo dosi ikabura birangira nkomeje kuba umwere ati ahantu bavugana natuye yego nyuma Jenoside yakorewe abatutsi ni muri karitsiye ati naragenda ndanahiga nkiga ntaha mbona buruse njya kwiga Butare ati n'uburi mwaka nasubiraga mu rugo nkajya gusora ababyeyi banje niho batuye ariko yemeye ko yatunze imbunda umunsi umwe ngo yambuye umupolisi ngo nyuma ayashyikiriza abantu rimwe ayiha ngo wari burugumestri ubwo ni kava ruganda na tore ku rupfu rwa Kayihura rero uyu nguyu yaravuze ati n'umwavoka we ati umuntu intera hamwe zaramufasha ati zimuzana mu kabari bavuga ko yari umuseriveri muri ako kabari avuga ko yakoraga muri ako kabari atarake nyine yari umuseriveri yego yatangaga icupa rikonje rishyushye umutuma zingaro ngo ni hari iremere cyumba ati rero niba abantu igico cyari kizanye umuntu mu kabari nyirakabari ntabake uwo muntu ati giye narinde wo kujya kwaka abo bantu uwo muntu bashakaga kwica we niko numwavuga ibyo nibyo yisobanuragaho akavuga nibindi ko ngo na mbere ya genocide se yari konseye ndetse na nyuma yayo kandi ngo ntacyasha yigize ngo we namukuru we ari se numukuru we ngo nta numwe bigeze ahamwa byaha bya genocide ati umuryango wacu turabera icyo gitero cyatwaye Kayihura ngo cyakirimo abanyeshuri be kuri groupe scolaire Nyabikenye ngo cyanamutwaye nyine ngo yatangiye abonye yatangiye kumukubita uburi n'icyo arahunga ndari ku cyo gihe no mwiburana riheruka cyo gihe yanabana ubushinjacyaha bwavuze ko yanakoresheje n'imvugo zo gupfobya genocide ubushinjacyaha bwanasabaga yuko usabaga urukiko kuzagenzura bakareba nibyo yavuze niba bitagize icyaha we n'umwunganizi we mu mategeko nk'uko rero byari byitezwe n'ubundi bibagakeya yuko mu Rwanda umuntu ukurikirana mu minsi 30 mugira amahirwe akurikiranwa ari hanze igacya cyane uzasanga umuntu ukurikiranwa ku byaha nk'ibi cyangwa se bafungura ariko gusa nyine byaha bikomeye ubundi nyine principe ivuga ko hano biba byoroshye principe no kurikiranwa ubundi udafungura principe y'amategeko ivuga ko ariko usanga bisa kuba bimeze nk'ibicuritse principe nako ni ingingo y'itegeko imanza z'inciza imanza imanza z'inciza byaha umuntu ukurikiranwa n'icyaha igihano gishobora kurenza imyaka 2 yego ubushinja cyangwa ubitubwira umucamanza ati urebe igihano gishobora kuzahabwa ari umutambwe n'icyaha ati wo nguwo umufunge aho ngaho rero kumufungura biba bisaba nawe kuzana izindi ngingo zirenze ubundi wo bafungurana umuntu hanishwa igihano kitari hejuru y'imyaka 2 kuko icyo gihe ubushinjacyaha cyo bwashingiraga umusaba iminsi 30 bwanavugaga yuko bukiri mu iperereza ngo muri ya kwa kwa 8 wari n'ibimenyetso ngo bishya ngo babonye ngo byiyongereyemo muri dosiye ngo bakigomba kunonosora ngo rero iminsi 30 na wa mugore bashinjaga kujya mu gitaramo yambaye ikanzu ibonerana nawe baravugaga ngo hari iperereza wagira ngo hari indi kandi kanzu barayifite ukarubanda oya n'iki icyari cyacyo cyari ukarubanda ni nkuko nka bino byarashide ibyo yavugaga ari kugira ukarubanda ari nkuvuga ngo cyari mu iperereza kandi biganiro bifite ya dusoza rero uyu munsi iri joro uwitwa Kamala Harris yego we na Trump baraba bari mu kiganiro mpaka kuri televiziyo ya ABC yego mu 2020 Biden na Trump bateranye amagambo kuko umwe yaravugaga undi akamuvugiramo bahita batora itegeko bati umwe azajya avuga undi zimisha ni ukuzimya washaka wavuga n'ibyumviwe neya ukitotomba ukishima mu mutwe akari ibyo bigaragara gusa ikiganiro intoki ukagira uti ariko ntawe ukumva ikiganiro kiraba ari abanyamakuru babaza gusa bari muri sare nta bantu bajya kugikurikirana nayo ubundi hajya gaba hari abarebye ikiganiro kiribanda ku ngingo z'abimukira birasanzwe yego gukuramo inda itegeko ryo gukuramo inda burase subuzi n'ubuzima imibereho y'abanyamerika basa nk'ababishyigikiye cyane ni intambara ya Ukraine n'iy'Abarusiya n'iya Gaza muri Israel izo nazo baraza kuzigarukaho abanyamerika bati
umuntu wita Kamara Harisi yego ntabwo twamusobanukirwa ngo tumenye gahunda z'ikigihugu bonde ashaka kukijyana hehe tugiye kumupima uyu munsi ijoro rero nibwo bitarangira nabwo abayaye nk'uwo yagisimbuye ubwo rero byaba ari ikibazo nanone mu kiri kiganiro kiba gikomeye kuko uduce iyo winyuzemo ubyuka mu gitondo wabaye inkuru utuvideo twawe tubyuka ducicikana kuri TikTok Instagram Twitter n'ahandi na za YouTube ongera yuko ko mu kiganiro cyabanje uyu mwaka cyari kirimo Biden aricyo cyatumye atanga imihoho cyatumye yuko Trump yaramupitse aramupika aramwipakurura bucyabona atarusyaho niko kuramutse inkoni y'ubutwara iha Kamala Harris ati nawe genderere ko warusyaho ubwo rero muri iki kiganiro nibwo turaza kumenya ese Kamala Harris azabasha guhangana na Trump niyo hangana mu bitekerezo no mu magambo birabitanga icyizere ko wenda no mu matora hari ubwo bazagenda kugeza ubu ngubu Paul zigaragaza ko abantu bajya kungana barushaho barushanwaho uduce bugaragaza ko abantu bashobora kuba batsindana mu majwi icyo wakwitega hangaha Trump araza kuba yiteze cyangwa se araza kwitwararika kuko ari guhangana n'umugore cyangwa araza kumusuzugura nk'umugore abahanga bakavuga ko niyi besa gasuzugura Kamala Harris kuko ari umugore hari amajwi y'abagore araba yiyambuye ashobora kuza kureba indi trufa akoresha ariko wenda atamukinagaje kuko ari umugore wenda kamutsinda mu buryo bw'ibitekerezo ariko atari kuvuga ngo yamutsinze kuko ari umugore aka kandi kubwirabura n'ubuhinde twizera ko atari Amerika ntabizane mu byo ronda ruhu kugira ngo agira andi majwi y'abandi bantu nanone aza kurengera katubashimire tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza isesengura makuru nakagaruka ku munsi w'ejo uyu munsi hari abantu batuvuyemo kuko babuza mikoro yo kwivuza abandi barimo kwitabaza inshuti kugira ngo babone uko bivuza aba bose ntabwo bagize amahirwe yo kumenya Vumi isosiyete mpuzamahanga y'ubwishingizi bw'indwara yavukiye muri Amerika muri Texas ariko ikanagira icyicaro i Dubai yishingira indwara zose kandi ku isi yose icyo usabwa ni uguhitamo aho ushaka kwivuriza mu Rwanda Vumi ikorana n'ibitaro bikomeye nk'ibyitiriwe Umwami Faisal Polyclinique du Carrefour n'ibindi ku bantu bakunda gukorera ingendo mu mahanga ibyo guhangayikishwa n'ubwishingizi bw'indwara bikwiye kurangirira ahangaha kubera ko Vumi itanga ubwishingizi buvuza abantu mu bihugu byo burasirazuba bwo hagati Ubuhindi Canada Uburayi n'ahandi Iyo uguze ubwishingizi bwo kwivuriza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uba wemerewe kwivuriza ku isi yose. Iyo wishingiwe muri Vumi uvurwa indwara zose kugera ku guhabwa insimburangingo. Ibigo by'abikorera n'inzego zikoresha abantu benshi icyo musabwa ni uguhitamo Vumi ubundi ugakoza urutoki ku ikarita y'isi ugahitamo igihugu ushaka kwivurizamo. Ibyangombwa si ikibazo kubera ko ufite ubwishingizi hafashwa gushaka visa. Mu Rwanda Vumi ikorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tedu Mil. Hamagara cyangwa andika ubutumwa kuri WhatsApp kuri 0783 43 49 96 42 96.